Ye baba we, ubu se Kongo iraza kujya he? Kongo yigiza akasamutwe, Kongo yigiza kanserege, ubu se ubu ngubu iraza kujya he koko? Ngaho namwe mundebere, inama irabaye ya EAC, Kongo ntabwo yitabiriye, ngo hariya ntabwo ishaka kwicarana n'u Rwanda. Hehe, nzaba ndeba, nzaba mbarirwa, nzaba ndeba rwose. Birenze kuba intambara iri kwibasira Kongo, birenze kuba 23 yenda kubazengereza ibamaze. None dore abaturage baho bahuye n'uruva gusenya, indwara yateyeyo imaze guhitana abantu barenga 143, nta n'uzi icyayiteye. Ye baba data we, mbega Kongo, mbega Kongo, akanserege akasamutwe akasongoye ihwa, Kisekedi cyitombo gitumbavu. He, ubu se biraza kugenda bite? Ngaho hanze hakwirakwijwe amafoto nk'imibyimba, ngo arabyimbye, ngo kiriya kintu ngo ubundi cyayobora abantu, ubu se twe turabigenza gute? He, yewe nzaba mbarirwa, nzaba ndeba ibya Kongo, ariko rero nkubwire ngo Kongo n'abasirikare bayo nabo ni kinyege. Ujya kumva ukumva ngo nta nsimburangingo y'akaguru ibaho, ngo iyo bagaciye biba birangiye. Ariko se urumva abantu bahatsinda bigenze bite? He? Ngo nta pièce y'akaguru, ngo nta pièce y'akaboko, ngo ntaho wakora pièce y'ijisho. Ubu se nawe mbwira, wajya ku Rwanda ku rugamba, hari ibyo ngibyo utekereza, avuga ngo nta pièce y'akaguru, nta pièce y'ijisho, nta pièce y'ugutwi, nta pièce y'umutwe ibaho, ngo wenda niwayikuramo zakugura indi, ukavuga ngo uzatsinda. Ipu, reka abatsinde babandagaze, n'ubundi nibo babyiteye, ibyo ngibyo ntibibareba. Yewe 23 njyewe ndayishyigikiye, nishake rwose ibaneshe, ibirukankane, ibajugunye mu bicaka. Yewe ntacyo nakubwira, nibashake yewe ibarohe mu Kivu bose birohemo birukanka, ibakubite urufaya rw'amasasu, maze ubundi tuze turebe ukuntu biragenda. Kongo iba yihagazeho. Ngaho baba bikoreye u Rwanda ngo nyenyenyenyenyenye, ngo u Rwanda ibiki n'ibiki. U Rwanda se rubatwaye iki? U Rwanda ruba muri Kongo, birirwa bikoreye umutwe wacu w'igihugu, bari bamubonayo? Tu, hari umuturage w'u Rwanda se bari babonayo ajya kubarwanya? Kongo yarasaze, yarasaze rwose. 23 nishake, umva nuko ntabona ubushobozi ngo mbakubite ibisasu byinshi cyane, ubundi babarimbure, maze Kongo imbona aho izajya ivugira. Bafite ibintu byinshi nyine, n'ubundi niyo umuntu arenzwe afite imitungo myinshi yarirata. Kongo nayo rero nicyo ngicyo yitwaza, ifite ibintu byinshi cyane, ibibuye by'agaciro, ngaho ibishyamba, ngaho ibinyamaswa byibera mu ishyamba, ibyo byose. U Rwanda rwifitiye ibirunga byonyine, rwifitiye ahantu hatoya, ariko abakerarugendo birirwa baza kureba aho u Rwanda rukibonera amafaranga ni benshi cyane. Kongo yabuze iki? Yabuze ubuyobozi. Chirombo bakunda kwita Kidumbari, bakunda kumwita Kidudume, bakunda kumwita Cyabitama. Ngaho namwe nimwunyumvire, ubu se azabigenza gute? Hehe, nihitiraga di, nihitiraga. Reka ncecekere, gacecekere, jya ahubwo amaso, nanjye nzandeba. Nanjye ubwo ngo nicaye hariya kuri opi, ndi kubirebera kure. Sindi umusirikare, ndi umuturage wihingira mu gishanga aho ngaho njyewe rwose.